Umuntu nisonze. Papa ari he? Ndi kumva ngo bakigonze. Kandi numvise ari kuvuga ngo agiye guca amashuri yo kuri bona. Bamugonze, niko bambwiye. Abandi ngo yimanitse mu kagozi. Kandi namubonye hariya afite amasuka, ari kumwe n'urwagwa. Kuko si ubu cyagiye kizi ko nisonze, namukura hese? Namubonye hariya ku ntuzi. Ntabwo namubonye se kwa baba? Nkambye ngo yimanitse mu kagozi. Ariko we ntabwo yimanitse mu kagozi, mama. Namubonye kwa baba. Ngenda nishonje. Tugende kumureba. Tugenda. Narumara umutima utuje. Komera muzehe. Komera, komera. Kumobera gahora bya buretse amajana ndekera. Egera hirya inyuma. Kubita gahoro, kubita gahoro. Buretse utambura urutoki. Uvuye hemu? Nibagiwe ko nshaje. Uvuye Kuri Noheli jewe mvuye kugura. Nitanga. Mvuye kugura sha icyango cyo kubunanisha. Nitanga. Nanjye nabyumvanye abantu. Nitwa umudamu byanga, nitwa Nitanga. Babwiye ngo ni iby'abaseka, ibi ngo ni igishirima kanambe. Ntuzi ko kitari kujya mu cyambaraga gutya iyo tukibazamo kivanemo. Wabona kita kumwigisha. Ubwo nane nanigiye kuburya nabi ndi kwa muganga sha. Ejo bundi nyamerutse kukuniga wari upfuye. Zabara telefoni. Ambara neza kigo. Bararangiza. No yanyica abonye ndi gukina nabo. Nese mama jya ugaruka. Sa ntacyo ndambara, nzagiha umwuzukuru wanjye. Agira ni icyaka tuni. None si kuri Uwo Noheli si we. uzajya iki? Njye byana byanjye nabiguriye dodo. Twe ni amashu mama yatuguriye. Ariko mama waracyariho? Yii. Unaherutse warashaje ufite imyaka 90. Ukuntu yabaye. Ubwo nanjye ndi gutetema, inzara yenda kuyinisha, kandi uri kubona iyo ndibyimba. Mbona ko ufite akazi. Kagati barakamaye. None si muzehe, ibi ni ibiki wambaye? Izi ni za dishire birirwa bavuga. Yego ko dishirewe, yego ko mana, yego muzehe akajya gutekera biriya byana, biriya biboga, ndashyiramo n'umubirizi. Inzose ujya kunsamuzara ni akaga uheruka kwenda. Ubundi munsi Ni ajya akagwa. Kuva ryari ngusamuza sha? Naribi uze kuza sha, uze saa 9 za Ufite nijoro. akagwa. Uze saa 9 za nijoro. Hasi ubundi wabyuka ko ibijyanye ibibaga biri kukurya. Nde barafashe na bya bintu. Ni inyana. Ibi bida uri kubirebamo iki? Wazanye n'urondwe mwa mera neza mera. Kifatire, kimereze, kimereze. Mu barongore mu izina rya Yesu. Kano kanyama ni agaciko mperuka kurya inyama muri 84. Arya inyama ibaga imeze uko. Ndatashe nambutse, biriya byana byanjye byabuze, ndaje. Cyose urasoze. Urasoze. Waretse nk'itahi. Urasoze. Eh? Urasoze. Nanyweye itabi ryinshi. Niyo mpamvu ibinwa byabaye uko. Navutse ndi inzobe, none nabaye igikara, nkingira inama. Oh, oh. None si ko naherutse ubyibushe, wananutse ryari? Ubugoro bwinshi mwa. Bayi duseze. Kubita agahosha utanyenyura. Tuzongera kubonana sha muri 84. Ajya twazaharukanye mu kinyejana. Baye. Twakwangara. Ibi bya byana byangera. Kiriko. Katu. Ibi byana ni bizimara mugiye. Tuje kugushaka. Muri kunshaka se ngo habaye. Twumvise ngo bakugonze. Kuva ryari munshaka muri kubona sinari muzima. Ndi muzima. Hamwe twumvise ngo bakumanitse da. Ariko numvise ngo wimanitse. Oya mwabana banje mwere. Nagiye kubagurira ibintu byo kuri Noheli. Dore inkoni yanjye niyo bagonze ahubwo. Uretse turayicanisha bya bishimbo mwa. Biriya bishimbo tugomba kubicana gihe. Bakugwengera. Uretse mbereke ibintu naguze. Ngo ni kamapantaro raga bakasitari. Bwacitse no mu kibuno no mu mwoyoma. Bwaracitse no mu kibuno. Babuciye angahera. Baciye 34,000. Bamenze si bamenze. Baguhenze. Kandi harimo ibiro 3 by'indagara. Gusa iyi yose. Iyi si subizi ko nayikuye kwa wa mwana wanjye bita nuza kari ku mutima. Uyu munsi uzi ibintu nabaguriye none. Tuzi ko nabaguraga ibijumba n'inuza n'ibishimbo n'ibitsimba. Uyu munsi ntabiguze. Nabaguriye iki mubaza ngo nabaguriye ibidodo. Uyu munsi murabijya byonyine. Tuzarebe ndebe shaka uzazana n'akanyamasha. Kiricyo none si ninde wasakuje mu rugo wa mwanditse? Nta muntu wigeze usakura. Nta n'umuntu wahageze. Kandi nzi ko Katumba ajya asakura. Yatushije. None uri kumva ejo kubunana Ntuzakubitira. nzabasohokana sha mbajane mu bigori byanjye. Mujye kurandura imboga tuzane mu rugo tujye sha ewana. Sibyo? Yego. Bizaba byakemutse. Ehe muje imbere dutahe. Ndaba. Mwasa. Ihute tugende.